Man Derek, ni ukuri ukwiye kwisubiraho man. Man, ibyo bintu ngewe uri kumbwira ndabyumva, ariko bro, narahiye yuko nta muntu w'umumama uzasimbura mama wanjye mu mutima wanjye. Ni ukuri ukwiye kwisubiraho man. Niba ariko ko uteye, ariko njye ntabwo byarananiye. Ako man, papa nta n'amezi 5 ashize. Se man, kwiyakira byonyine mama ahita azana indi ndaya man. Uburyo utuma umutwe ugasara, ku buryo usigaye unywa n'amayoga man. Oya, njyewe nta kintu wambwira man. None ubona ukuntu ukiyemera, wagira ngo ibi bintu byose by'amazu ni ibyako, n'uwo kaba kavuga ngo narananiranye, se narananiranye wa. Ubu se ahantu mama ari arishimye man we, iyo abona umwana yasize w'umusore nkawe utangiye kujya mu mayoga ahagendeye bigendera man. Ntabwo nabyizera kandi wowe. Oh my God. Mwana, none se umeze neza. Ukuntu wambaye imyambaro. Ntabwo uri. Umva siko ubona se. Ndasutse. Uratangiye ntabwo babarira uratangiye. Gusa wangiye henyine muri weekend ikijama. Eshya. Umva ntabwo byabura nyine ngiye kureba Derek mboya. Ubu se uri kuguhamagara. Wawe nariwe. Rebe. Ni we mugore murambaza niba natinze. Ako narebe nyine ngiye kureba Derek yamiye mama we ntabwo araba. Ariko murabobanye kwe na mama ntuhereye. Ahubwo se mbamubwire twajyanyisha kujya kwa Cedric. Shamani ngiye rero harano bari abana ngiye barananshanze buriya batipe. Mama barabakanira byahatari. Ngiye rero kujya kureba umutipe mu muhanga aramukanira yakumva ngo ibone ngo mama araje ngo. Oya mani wapi? Mama we nawe uhari. Mama we nawe uhari. Ako shanje bijya bincanga we. Ubona ukuntu basa bareba ahungu. Buriya batipe basa reka ngo usetse. Ngeze kujya kureba Cedric. Ntazi ko afite iriya mange. Umva. Mbese ko iyi imyenda se ugiye baby kuki? Washaka ko turi. Ako ngewe zinabwiye Derek akantu shaka. Nyine hari agakoma ajya yambara. Ngewe niko mbatandukanyiriza ndabanza nkitegereza ku maboko. Ngahita mumenya. Yego uramenya ntabwo ngiye barashanze baby. Umva ukaba ugiye kureba Derek. Sha umva mubwire. Urabona nyine nayo mvuye kuri boutique. Hari ibintu nari njyanye nyine. Amavuta nari nawe. Noneho ngiye kugenda rutwe nagiye gufura. Ahubwo wagerayo ureba. Ukumva nuhagera ugasanga bimeze fresh mama dali. Sha mbiye kubona Cedric. Sha nubona dali nguhamagare. Umuhamagare sha ndataguhamagara kuri. Nama itete nijya gato nyashyira. Uyagure cyangwa se watera Derek akagutiza ukamamagara. Umva nukuri ndabura wabuze. Ariko sha umva. Urese n'impanga. Ako mukosha ndabona sinzi ibintu wazanye ari inyuma. Ahubwo se none we. Umva baragukomesha abana ahubwo baragubabarira. Njyewe ntabwo barumewe. Sha sese, umva barumamagara usanga dali. Ingo sha sha umva. wari umwumve. Shema bisanzwe kariho ahubwo. Uburyo wahamagara mu izina, birashaka ko ntari bisinzi. Hari ikintu bitwaye se? Oya nese wagiye ntabwo wari umwumbuye. Ni burage zawe ni kariho mu rugo. N'ubungana gutya ntuzi kuresha ubundi ariko ari uruhinja mwicara icara gira vuba nta n'isoni ubwo mwabayeho aka ni akahe ni akahe oya umva wowe ibi ni ibiki biguteye aka kanya buri munsi nibura ntiwareka n'umuntu agataha atarabyereka papa wawe ibaze inshuro maze kukubona ibaze ibintu uhora udukorera ugasiga undi mwana mu mirimo uri wenyine ari wenyine wowe wagiye kureba abakobwa ubundi ubwo buraro wabugabanyije ubundi ko waje hano kuba umugore wa papa wowe waje kunyobora wowe ariko nakakuyoboye kubera ko ndi mama wawe sindi mama wawe se sindi mu rugo usajye kuyobora bene wanjye ntabwo wanyobora njyewe reka nze mpamagare nukuri mutubabarire reka muhamagare ni Imana uhamagaye ni Imana niwe uri bubikemure nukuri tubabarire mama ntabwo bizongera oya ntabwo byasubira ntabwo byakira allo ngwino umfashe bano bana bananiye aba bana rwose ndabona njye ngiye kuruvamo noneho basigaye bazana abandi bagore icyumweru kirashize buri munsi agenda akaza yasinze ejo bundi buriya ubundi yamara gusinda akazana n'abagore ndebera n'ubu mufatanye n'umugore mu buriri ubu se nabigenza gute ngwino ubikemure ngwino ubamfashe cyangwa umbwire nigendere nanjye ubwo uzaza usigare mu matongo sawa banguka kanigendere mu bintu muntesha umutwe buri munsi nta n'isoni ntabwo bizongera n'ukuri Cedric waje ukandebera uyu mukobwa we ni uwaheye ni uwahehe ibi bintu ntabwo bizoroha ntabwo nzabyihanganira ibyo nihanganiye ni byinshi ntabwo nshobora kubyihangana ngo nongere mbicece ariko Cedric yaragowe azateka avome afure ariko si ubwo koko ibyo ni ibiki aha ni iwacu wowe oya none se ku buryo uje kunsohora se mbimenye mbwire papa wanyu yiyizire arebe iyanjyana banza unsubize wowe waje udusanga muri runo rugo mwebwe muricara hano paka kugeza igihe papa wanyu azira niwe uri bukemure bino bibazo namba ndi busohoke nkagenda mukahaguma cyangwa se nimba ndi buhagume ni Imana uhamagaye ngahamagaye araje nimumutegereze mama nukuri ngiye wambabariye kuko bitazongera reka none se ko ari wowe nagusanganye nawe reka papa wawe kurasaba imbabazi z'iki wowe ubundi bikemuke hari ikindi reka turakubabarira na papa waba hari yanakubonye rebe n'uwo mukazana we icyo washakaga wakigezeho nyine ngashe nari nakumenya nakumvaga mu mateka none nakumenye nanakwifatiye nakumvaga abantu birirwa bakuvuga bo mugendana ariko ubu nakwifatiye nta kindi kirenzeho noneho do aka ni nk'agatonyanga do mu nyanja ndaje mbere nzakwemeza wowe sawa ndaje mbere agiye kuza wowe ntabwo wasimbura mama wanjye ndabizi neza ko n'ubundi ntaba mama wawe ariko ndi nyoko wanyu araje papa wawe uretse gake nkuno mwana w'umukobwa we mama wawe ubu ngo azi ngo afite umukobwa uretse gato ngeze mu rugo ikirumbo gusa ikibazo cyabaye mu rugo uretse gato ukubye gato nta n'isoni ariko ngo bimeze gute ndebera nawe ibintu mfite mw'uru rugo gusa byagenze bite aba bantu mvuye hari aho nari nagiye ndaje mbasanga mu buriri baryamye ndebera mbabare mu buriri ndabasohoye mu buriri bwanjye mu buriri bwabo mu cyumba cy'uno muhungu wawe nyine Mbabare nukuri ntabwo bizongera ntabwo mpazi nanjye nakabajije karampakana ahubwo haraguru kunterera twigana na Derek arigana. Ko agiye kugucika. Sibyo yarakivuga. Sibyo yarakivuga. Nanjye mumbabarire n'ukuri ntabwo nzagaruka hano ni ukuri kw'Imana ntabwo nzagaruka. Ubundi waje hano umuntu wakuyobeje ni Dore Mu rugo Derike rwanjye. yabwiye ngo ni iwabo. Ceceka. Ukuri ntabwo bizongera n'ukuri. Ntabwo nzi. Mu rugo rwanjye ukantera ndagukubita. Urashaka kwirukanka ujya he? Ndashaka amazi. Sundebera nawe, sundebera. Barashaka amazi. Mu rugo ntabwo nzagaruka hano hantu ni ukuri mbabarira ntabwo bizongera ni ukuri nigaragara na Derike. Sibyo Uhaguruka kwanza. Umupira mu rugo. Kanjye gutora inkweto, kanjye gutora inkweto. Ngaho nyumvira. Uzangarukira mu Urajya he kandi urajya he? Amahamwe, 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 amahamwe. Ariko se uzakuzugura usuzugura nabi. Wakinyure. Wambabaje hasi. Wambabariye ko agasuzuguro usuzugura uyu ni umugore wawe cyangwa n'umugore wawe? Ngo sindi nyina nawe. Uyu ni umugore wawe cyangwa n'uwanjye? Ase ku buryo naje mpamuzaga ngo ni kwa nyina. Oya ni ijambo rimwe mubaza. Kandi usubize. Uyu ni umugore wawe cyangwa n'uwanjye? Umugore wawe. Yari yanasinze ho. Arananywa agasinda. Haguruka. Haguruka. Ibintu bigomba gusobanuka. Bikemure rwose. Genda ubikemure. Mbuga inzu. Si wose yaragasuzugura. Fasha. Si wose yaragasuzugura. Kangahe wihanije mu rugo rwanjye kuhazana indaya. Ntagasuzuguro kurera. Ako papa koko umwana wabyaye kangahe wamukorera bino. Kangahe wihanije kutansuzugurira umugore. Yabaye nk'akabari. Sinkivuga ngo byemeye. None ntabwo. Niyo naje gusimbuka igipangu. Muhari. Nterura abasema. Nkwereke uko jyewe. Ntaguhannye ngo n'undi munsi nagukandagira mu kanwa amenyo ukayamaramo wambuka. Mana yanjye. Imbere naguhereye umwihaniza ngo ntuzongere kuntukira umugore. Ntabwo nzongera. Ukaba usigaye uzana n'indaya mu rugo rwanjye. Wenda ndabigezaho kabiri. Ndakwica. Uyu munsi ntuncika. Wanze Ndabigenderaho kabiri. Ndabigenderaho kabiri rwose. Mwihanire. Reka nkubwire sha. Reka nkubwire wa. Ntabwo papa. Jewe jengana nawe. Wambabariye koko. Mbabarira nuko. Nakubyaye ngira ngo nzakuzirige. Unanira amana. Mbabarira. Unanira Nzajya ababyeyi mwubaha bose. kuva ku wa mbere no ku cyumweru no mu gitondo na nimugoroba. No kuwa gatatu no kuwa kane. Na nijoro njye nzajya Uno mwubaha. mugore wanjye Mbabarira nuko. uzongera kumusuzugura. Uhora udusuzugura bene kano Ni ukuri kageni. kw'Imana Nta kintu nongera wakora nzajya. mu rugo. Undi mwana niwe ukora imirimo wenyine. Ntabwo Wowe nzongera. wagiye. Uragenda nijoro ukagenda mu Oya. gitondo ntitukubone. Uzongera kunzanira indaya mu rugo. Papa, ni ukuri kw'Imana Nitunamubona ntabwo ntaba muri uru rugo. Niyo naje arasimbuka. Akinjira mu gikoni ubwo ahageze ntiharara. Niko bimeze. Usimbira urugo. Aho ngaho arabeshya. Arasimbuka, arasimbuka, asimbuka igipangu, akaza akinjira mu gikoni hasanze hakinguye ntiharara, ubwo abo utagasakara inyuma y'igipangu. Umurebe wirore. Urumva? Uzi ukuntu anuka? Kandi imba Uzi ukuntu wumva yanzengereje? aho mu ikabutura byarakugoye. Uzajya gushaka indi nzu Ubundi yavuze urundi rupangu tukamushyingira uzambwira abonye umugore nkukwere ugenda urongora. Ariko kurongorera iwanjye byo ndakwihanisha. Ntabwo nzongera. Uriya ni uwa gatatu azanye. N'ejo bundi yazanye. Arabeshye ni ukuri. Uriya ni uwa gatatu azanye ejo bundi Cedric yarambwiye ngo ninze ndebe nje nsanga barasohotse. Ngo ni uwa gatatu. Arabeshye. Ariko twe twarigana twari turi mu bintu by'intuzi. Arabeshye. Ducana ugende. Wambuka. Yewe uzajya. Ntabwo n'undi munsi nzongera gusanga wambutse umugore uzabure wambuka. Umusaza rwari rundi. Ubundi ibi bintu tuzabivamo. Ntabwo tuzabyihanganira. Yewe birakomeye. Birakomeye. Ntabwo tuzabyihanganira. Mwivugishwa se ni ibiki? Turareba umugabo muri runo rugo noneho. Urumva? Kaje kadusanga mu rugo none gatangiye kunzu. Ako banza papa karanamurose karakagore. Karamuroze. Anjye kwirebera sese wanjye. Yesu zugurwa n'imbwa imbwa yihe kuzana abagore mu rugo rwanjye kwe. Ntakundi nyine. Biriya bintu birambabaje. Nyine ihangane. None se twabigenza gute? Nta kindi twakora. Yaratunaniye. Turamukorera. Yagikubita ariko. Oya, ihangane nyine wamubabariye rekera aho ngaho. Kandi ntukomeze kubiremera. Ariko Cedric ko nigeze mubona. Ari mu kazi. Wari mu kazi umwana w'Imana uriya rwose n'uw'Imana yatoranyije mu bandi bana. Uriya yibereye mu kazi mu gikoni. Ntiyanavuga. Arampamagara mama ngwino urebe. Nta bindi. Niko kubyara bimera nyine hari igihe ubyara mwiza ukabyara no mubi. Biriya bintu bibaho nyine tugomba kubyakira. Ahubwo se chérie mu kazi nta kibazo nta kintu ntabwo byangiritse. Nta kintu cyangiritse mu kazi. Aya mu kazi ni bisanzwe nta kibazo gihari. Nta kibazo gihari. Gusa bino byana cya cyane kigiye gutuma mara hano icyumweru. Ugiye kwamara icyumweru? Ugiye kwamara icyumweru ucunganwa nawe nkemura n'ibibazo biri mu rugo. Wowe banza ubiteho ubaganirize wenda bigiye bakeneye n'ikiganiro cyacu nk'ababyeyi. Chérie gusa ntarinjira mu nzu. Hari umuntu narije nshaka nuko kiriya kibazo cyari kimbabukanije nkaza hano kugira ngo tuganire ibibazo by'akazi. Ihangane mbanze nyaruke tuganire iki kibazo cy'akazi tugikemure. Ndahita ngaruka. Ubwo se uragaruka? Ndahita ngaruka. Cyatujyanye. Oya. Muherekeze. Nta kibazo ndaje. Turaganira akanya gato. Sawa chérie ndaje. Yego chérie. Allo? Yego chérie. Ariko si uyoboye ko nari nakubwiye ko muri iyi minsi nzasesekara muri kino gisagara. Hey. Vuga ahubwo ko nahasesekaye. Ndahari ndi inyuma hano kuri portail. Ngwino mfungurire. Sawa. Baby, none ute? Ntaho ndakomeye da. Meze neza. Nta kibazo. Nawe? Meze neza ariko gusa ndabona usa n'umuntu unaniwe. Nyana birenze ntabwo naniwe. Gusa nyine ni uko nagumye hano muri salo nicaye ngeze aho ndatwarwa ndasinzira ibitotsi biramfata ngukingure nyine nsa nk'uwakangutse buriya niyo mpamvu. Ku buryo umunaniro wawe ugufasha aka kanya si ndabona ari nk'umunaniro wo guhera nk'ejo ibintu nk'ibyo. Nta bintu birenze ni ukuri ni ibitotsi nari mfite bisanzwe. Reka mbyemere. Mbese urumva nakubeshya? Nakwabeshya. Ntabwo nakubeshya. Nanjye ndatekereje nyine maze iminsi ku kazi ariko nibuka ko ndakwibuka. Ndakwibuka ndavuga nti reka njya gushaka ukuntu nataha njya gusura akarabo kanjye. Ko niko wavuze? Koko? Ndakubwiye ngo iyo maze iki nk'iminsi ibiri cyangwa itatu cyangwa ine ntakubonye cyangwa se utamvugishije kuri telefone ndakumbura amahoro. Yego. None ndabigezaho. Yewe. Wow, chérie. Ngenda gukunda cyane. Urishimye nawe? Nanjye nishimye. Kukubona gusa. Iyo nkubonye numva sinabona uko mvuga. Yego. Kereka mbyeze. Oya. Ese kukubona naraguhisemo. Ese chéri ubwo ngubwo ninjye wicara gutyo ku kazi ugatekereza bigeze aho ngaho cyangwa uri kwitekereza? Ndakubwiye ngo ubu ngubu akazi nasizeho umuntu ugomba kunsigariraho. Urumva ni nkaho natorotse akazi kubera wowe. Cyangwa uri kwitekereza umugore wawe chéri. Ndavuze ngo cyangwa ba nukumbuye kuza kwirebera umugore wawe. Si wowe se nyine? Uravuga se uriya wundi? Uriya rwose kuva twabumenyana njye nawe umva ni nkaho namuhaye akato rwose sinanamwikoza. Nubwo wabaza genda se mukabasha kuganira. Ngeze mu rugo nta nubwo niriwe ninjira no mu muryango muhaye. Ndamubwiye nyine ndamubwiye ni mfite umuntu tugiye kuganira business z'akazi ngiye kumureba nko mu isaha imwe ndabangarutse aremera. Naho shino cyane igikecuru. Naho se wowe mwana muto nkawe koko. Yese simbona rata ngiye turanaberanye ndacyari muto cyane igikecuru cyane arashaje cyane. Ariko njyewe ntabwo nshaje kuko burya nta mugabo usaza. Chéri, aho nyine hagati aho ngaho nyine urabona rumaze iminsi itangiraho imyenda imaze kunshirana, gaze yarashize maze iminsi iri guteka ku makara kandi biramvuna. Noneho ikibazo cy'inzu cy'amezi agiye kuba abiri kandi nyenzi namubwiye ko nzamwishyurira rimwe. Urumva nawe nari ntegereje nyine. Ariko mu byanzanye ibyo ngibyo nabyo birimo. Nibukaga ko gaze ishobora kuba yarashize, ukaga iby'inzu, ubu mbanje nyine nje kugukemurira ibibazo byose n'imyenda ejo nzajya ku isoko kujya. Utangiye no kwisukisha. No kwisukisha ejo. Ahubwo icyo kintu ugomba kubanza. Ku buryo ejo ahantu nzakujyana ejo. Urumva umeze neza. Ku buryo bazajya bavuga nyine ko ntihangitse. Shiri maze niyo mpamvu ngukunda. Siko ngukunda. Ndaguha amafaranga. Yego. Maze mba nibaza impamvu nakumenya kiriya kigore cyawe kitarakumenya. Ariko njye nari nkiri umwana. Nanjye aho hantu njya mbibazaho. Ariko uriya se ko ubundi namusezereye ari iwe aguma iwe. Inzu nzajya nyikwishyurira n'ibintu arimba nzanaye. Kandi hari igihe nzanyimuka nkajya mu yindi rutamubwiye. Oya nzakugurira inzu. Yanjye ku giti cyawe. Oh my God! Chéri, wow, merci. Akazi. Ku buryo utazajya wishyura buri kwezi. Wow, ndumva dukumbuye ibyo bintu. Mba mu nzu yanjye ntayishyura. Ese ko ufite amafaranga? Nanjye njya kubona ngo mbone ngo nyiri ibyondo ngo araje, nkumva ngo ukwezi kwashize ngo ibiki n'ibiki ndanabirambiwe. Ibyo nibyo nshaka kurwanya. Ibi wagira ntabwo bari kumva nawe ntabwo bazi bafite. Yewe abantu urimo wabona aryamye dore ko ntakunda uburiri. Ahantu hose ngiye ndi kuhagusana. Ariko wowe ndakubaza uri gatumwa barakuntumye. Ahubwo wowe ahantu hose ndi kugenda ndimo ndahagusanga. Ariko wa mukobwa ntabwo uri nkunguzi. Ndihungutse gute? Ahubwo se ndanga wowe wahageze ute? Nahageze ni? Uhageze ute nyine? Ahubwo kuki aho ugiye hose unkurikirana no kubera? Ukurikirana? Aha ngaha urahazi wowe? Umva none aha ngaha ntabwo ari iwawe, ntabwo uri buze kunkanga. Uceke se nanone? Umva hano se ni iwawe? Aha ni iwawe. Sandra, umva hano si iwawe ntabwo wakonye. Wankange ntabwo wankanga va mu nzu. Sandra! Sandra ntabwo wankanga. Sandra! Hano ntugire ngo ni hahandi nanjye ndagusohoka cyangwa uzana gusanga hariya hanze. Umva mana yanjye. Uyu muntu ni uwahe? Uyu ni uwahe? Sha karibu. Chéri, uyu ni umushuti wanjye. Wana muki? Karibu chéri, karibu. Tugende rero mwese. Mbese bebe ukuntu nje numva uri gutongana n'umugabo wanjye ibyo bigenze gute? Ugize ngo nde? Ugize ngo nde? Mvuze ngo umugabo wanjye. Ndahumaniwe noneho. Aho nagendeye. Aho se ibintu bije bimba mana we. Uriya ni umugabo wawe. Umugabo wanjye. None sorry. Uretse. Umwana nande nase. Umwana nase ariko ibyo urimo uvuga ni ibiki? Umwana nase. None se tutise kutazi uriya musaza w'imbi Imana. Musaza hakubundi nkawe ubundi bitebya. Ubundi wotekereza gute? Usiko ugitekereza nk'abakobwa muri Nyaruguru. Ntabwo uzi ko abari abasaza rero bagezweho bari abasaza bafite inote. Cicika mbanza mubwire reba ino nzu reba ino salo. Kumva warebye intebe nicayemo. Wazirebye? Ireka urayireba. Ndakubwiye ngo kuva kuri kimwe kugera ku cyane byose niho bibishye. None uzi ko uriya musaza. Ushatse kumbwiye ko utazi ko uriya musaza ari Papa wa Derek. Ntabyo uzi? Papa Derek? Cyane rwose. Uzi ibintu bankoreye, uzi ibintu nkorera musaza. Mana we. Uzi ibintu bimbayeho? Nibiki se? Uribuka mu gitondo duhura kabiriza. Mu gitondo nkabiriza ibiki? Mbwira ko utampamagaye nategereje. Imana ndahangayitse ntago ubizi niba batamwishe. Bamwicira iki se byagenze? Ibuka mu gitondo duhura. Ukuntu nashyushye ngo nigenda ndaguhamagara. Niriwe ndyamye mu ntebe ntegereza namaze gufura. Ntago nagiye nagumye ngambira telefone utaza kumbura. Ego. Serious. Reka ngutere story rero. Umva ngere n'ukuntu ari nkumbe Derek nyine kumva. Tugende mu nzu twishime tujye mu cyumba cye umva dutangire gufiringana tugitangira gufiringana yangirwa mugore ngo ni mukase mana mbega akagore we akagore nzagatwika uzakera mana we adusange mu buriri uzi ukuntu yansohoye amfasha cyane umuntu w'inkumi imbere sana buta akantu k'akagore nk'akara gashoka kagufashe gutya kagukurura na Derek gwe yadufatanye gutya nubwo kadashinga kara kagore kwagenda agakiga karatsindagiye mbega akagore we urabeshya kagukure wumva kakurushije imbaraga uzi ibintu yadukoreye shanyarazi nazo tukanubaye nce bugufi bafatiye mu rugo rw'abana nce bugufi uzi ibintu yadukoreye yahise ahamagara rwa rusaza niyo mpamvu ndubonye numvise semigeza numva naruhise rusaza runo ruri hano ruri rwinjiye mu cyumba cyawe nirwo yahise ahamagara uriya ni papa w'abandi bo ba Derek uziko noneho yaje nkanga kumbe nawe aba yaje kugishaka hano ariko nkanga none si kitabona n'iki ariko mva nkubwire uriya musaza ngenda bizi ko afite umugore na bizi ko afite n'abana ariko ntabwo nzi ko abana bari ba Derek ariko mva nkubwire njyewe noneho ikintu uri gasanga turi gushwana ndi kumubwira ko nshaka uburenganzira nkikundana n'agasore turi mu kigero kimwe ntabwo nzi ko ari umukobwa Cedric umuhungu umva nkubwire njye kuba afite kuba ari se wa Alice ibyo nta kintu mbwenge nagumye nkamugira amafaranga n'umuhungu ugakomeza mukishima ikintu kimbabaza ni uko atari no kubyemera ahubwo ntabwo iri kubyemera ibyo ntabwo bindeba ariko ikintu kimbabaje ni ukuntu musanze hari inzoka yo mu nda irigaragaza ariko uzi ukuntu yangize yansohoye nambaye n'ibirenge ndirukanka umuntu w'inkumi Imana n'akapu kanjye nagataye iwabo yaba atari unyishyurira inzu n'ubu ashaka amafaranga y'amezi abiri mbona nyuma mise musora mba mise ngo yatatu gisora natwe tukereke ko natwe twishoboye ariko umva ntiwunyishyura inzu ni ukora buri kimwe numva ntabwo nahera wowe tuza pfusha muri nko nta kintu cyane pfusha hanyuma ubwo Derek wanjye ubu se wameze ate none ko nasize mbona agiye no kumwica ahubwo se ubu Cedric tuzongera kubona no gutiwe kuko numva nkanze ninjye nkagisangayo umva uriya ni wese noneho yari yibyimbije yigize ikintu kibyimbye yibyimbije nk'afite uzi ukuntu yibyimbye aribyimbye we. Naje nyine ndakomanga hariya wari wafungiye inyuma ndakomanga nari ndi mu gikoni nagira ngo hatagira abantu nuko ndazenguruka nyine ese ntunaniwe kunanirwa gusa ariko hariho n'icyokere urambaza ibyo ubona ambura ujye muri dushe cyahora ni iki ubu icyokere cyakwishe n'izuba nari ngukumbuye rero nanjye nari ngukumbuye niyo mpamvu ntatinze nari ngukumbuye kabisa. Ubu iri zuba se koko yari rikumereye gute mu kazi? Ahubwo se akazi ko kari hariya ninjyana muntu pe, dore ubu ngubu ngo n'ejo nzasubirayo. Ejo? Ariko nabahakaniye, nababwiye ko nzajya ejo. Kandi wambwiye icyumweru. Oya, ubundi igihe n'icyumweru nashakaga. Twebwe ugomba kubanza kwita kw'aba bana. Oya rwose. Ukabitaho, ukabigisha, kuko bafite agasuzuguro karenze. Reka nawe tugirane n'akanya tuganire, dore tuba tudaherukanye. N'ubundi. Yego. Nterera n'utuzi rero mu mugongo umeze nabi. Iminsi ishize ni myinshi.